Haleluya. Nanje kubasuhuza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ndi Pastor Musoni Jacqueline, ndetse mu itorero ry'Imana mu Rwanda Church of God CDC. Uyu munsi nongeye kwifatanya namwe tugiye kwiga muri iki cyigisho kivuga ngo Imana niyo yigisha umuntu. Ndasaba Imana kugira ngo tujyane ibintu byiza twiga iki cyigisho twumva ko Imana dushakaho. Reka dusenge. Mana turagushimye kuri Imana nzima ikiranuka, tugushimye ko twitaho, tugushimye inyigisho zawe, tugushimye ko Mwami tuzi. Mwuka wera ngwino ubane natwe, ngwino wigisha ubwoko bwawe, tubashe kugirana ibintu byiza twumva icyo dushakaho, tukambaje mu izina rya Yesu. Haleluya. Nk'uko umutwe w'amagambo nababwiye ngo Imana niyo yigisha umuntu, mu by'ukuri Imana niyo yigisha umuntu. Uko waremwe mu mugambi w'Imana, uko wakuze, Imana niyo igenda yigisha umuntu mbere yuko undi muntu wese yakwigisha. Kandi tugiye kubona mu byanditswe ko Imana yigisha umuntu iciye mu bibazo acamo, ari byo bibazo bya bibagaza imbere bya bikomeye ari mu kwigishiriza. Turebye muri Yohana igice cya 6:37 haravuga ngo uwo data yampaye wese aza hondi, kandi uza hondi sinzamwirukana na hato. Uwo ni Yesu mirahira avuga ngo uwo data yampaye wese aza hondi. Kugira ngo wakire Yesu ni data wa twese ubigiramo uruhare, akaguha Yesu. Kandi Yesu arirahira yuko uwo data yamuhaye wose aza aho ari kandi atazamuhana na gato. Iyo tusomye n'umurongo wa 44 haravuga ngo w'icyo gice ntawubasha kuza hondi keretse arehejwe na data wantumye, nanjye nkazamuzura ku munsi w'imperuka. Urumva yuko udapfa kuza kuri Yesu kereka ari data wa twese umuguhaye, ngo kandi akazakuzura ku munsi w'imperuka. Ibyo ni isezerano ryiza bene data, ni isezerano dushyiramo iryiringiro yuko Yesu uwamwakiriye, uwamugeza amuhawe na data atazamuhana. Umurongo cyane nashaka twibandaho mbere yuko tujya mu gusesengura uri kuri 45 wanditse ngo byanditswe mu byahanuwe ngo bose bazigishwa n'Imana. Umuntu wese wumvishe ibya data akabyiga aza hondi. Murumva yuko ahangaha haduhamiriza ko umuntu wigishwe n'Imana aza aho Yesu ari. Bene data, ubuzima ucamo uko waremwe, wenda wakuze hari ukubereye igisitaza, yaba ari mukaso, yaba ari so, yaba ari so wanyu, yaba ari umuturanyi cyangwa undi muntu wese mu buzima mwahuye, akaba yaraguhagaze imbere ukumva yakubereye nk'igihanga. Ariko umenye ko ibyo byose waciyemo ari inzira z'Imana, n'Imana yakwigishaga. Uwo muntu yabaye umuprofeseri mwiza, umwigisha mwiza, kuko tubona ko iyo tugiye mu byanditswe tugiye kujyamo turabona ko Imana ari umuprofeseri urenza abandi. Iyo wigisha umuntu akamugeza ku rwego ashaka. Yesu ashimwe. Turareba rero iyo tugiye mu byanditswe inkuru y'umugabo witwa Yosefu. Yosefu yavutse ari umwana mu bana 12 b'umugabo Yakobo. Mwabisoma mu itangiriro mu gice cya 37, ntabwo tujyamo ngo tubivuga, ahubwo ndabivuga muri make. Ariko n'umwana wakunzwe na se kubera ukuntu yamubonaga, yamutonesha amudodesheje ikanzu, ariko bene se bamugira ishyari kubera n'inzozi yarotaga zerekanaga ibizamubaho mu gihe kizaza. Ibyo byateye ishyari bene se, biyemeza no kumwica no kumugambanira kugira ngo izo nzozi zitazasohora. Ariko mu gihe bari bamaramaje kumwica, Imana ntiyabyemeye, babaye ngombwa ko bamugurisha ajya kwa Potifari muri Egiputa. Naho hageze arakomeza, ahura n'ibibazo ubwo umugore wa Potifari yashaka kugira ngo basambane. Aho hose n'Imana yarimo kugenda imwigisha, ariko ndangagaciro yari afite yakomeje gukomeza, ndangagaciro z'Imana yari afite. Yarahavuye ajya muri prison. Aho naho n'Imana yamwigishaga. Aho hose turagenda tubona ari ibibazo yagiye acamo. Ariko bene data, nubwo yahuraga n'ibyo bibazo n'Imana yagendaga imwigisha.
yaze kuva muri iyo prison abaye premier ministre nk'uko inkuru igenda ibivuga muri za nzozi yabonye. Igitangaje rero cyaje kubamo ni ukuntu bavandimwe bari bamugambaniye baje guterwa n'inzara aho bari bari, baza gushaka amahaho ibiryo aho yari ayoboye muri Egiputa, ndetse baza badashobora no kumwibuka ariko warabibuka. Iyi nkuru nziza itubwira ukuntu we yabamenye ndetse agerageza uburyo bwose yabatase kugira ngo amenye n'ibisariho, kugira ngo azamenye amakuru yabo. Ariko umurongo nifuje cyane kugira ngo twumve ni ahantu yari ageze uburyo yababwiraga ati ndashaka munzanire uwitwa murumuna wanyu, amaze kumenya ko hari n'umuna wabo witwaga Benjamin wari uhari, kuko yamenye ko nyina yamubyaye nyuma y'uko we inyuma ye. Ku gice cya 44:18 witwaga Yuda ngo aramwegera aramubwira ati databuja ndakwinginze jewe umugaragu wawe, reka mvugire ijambo mu matwi yawe, uburakari bwawe bwe ugurumanira umugaragu wawe kuko uhanye na Farawo rwose. Databuja ni wabajije abagaragu bawe uti muracyafite so cyangwa hari ndi mwene so mufite? Nazo tugasubiza databuja dufite data w'umusaza, hariho n'umwana yabyaye ushaje aracyari muto. Maze ukabwira twebwe abagaragu bawe tumuzamunzanire murebe, nawe ukabwira twebwe abagaragu bawe uti umuhererezi wanyu yamutumanukanya, nimuzongere kunca, nimutamuza nimuzongere kunca igihe. Ahanga muri iki gice tudakomeje, Yuda yemeye kuba incungu yo kuba yazaba incungu igihe uyu Benjamin yazabura atagarutse mu maboko ya se, kuko ise yari yamaramaje kutamutanga bitewe nuko Yosefu yumvaga ko yapfuye, akavuga ati na Benjamin nimutanga nawe azapfa. Ariko aho hose n'Imana yigishaga bene data. Muzi ko twizeye Yesu uva mu muryango wa Dawidi, mu intare ya Yuda. Uwo Yuda uvugwa ni uyu Yuda mu bana ba Yakobo 12 wemeye kuba incungu. Ibintu by'Imana rero ibi bizi mbere yuko biba. Iyo dusomye muri Yesaya igice cya 46:10, Imana ngo imenya iherezo mwitangira. Bene data, ubuzima urimo uko watangiye, Imana izi n'iherezo ryawe. Ibyo uzacamo byose Imana ibibizi, kandi ibyo uzacamo nibyo izakwigisha. N'uyu ya Yosefu uko yagiye imwigisha izo nzira zose, nawe niko kwigisha. Wenda uciye mu bigeragezo byinshi, wenda warababajwe, wenda wabuze icyo kurya, wenda baramutereranye, wenda bashatse no kukuvanamo inda, bagukoreye byinshi, wenda n'amahirwe yawe umva yarabajwe n'abantu. Ariko izo nzira zose wagiye ucamo mwene data n'Imana yakwigishaga, kuko Imana iziherezo mbere yuko mwitangira ry'ubuzima bwawe. Ubwo buzima bwa Yosefu rero butwereka ko iby'Imana y'amugamba rero byaje gusohora, ariko yabigeze waciye mu bigeragezo byinshi nk'ibyo nawe ucamo. Ndetse dufashe urugero nawe muri iki gihugu cyacu, abantu benshi baciye mu bintu muri jenoside yakorewe Abatutsi n'ibindi bibazo byagiye bibaho, ariko ubu byavuyemo habaye ubutwari bw'abantu benshi. Ubu abantu turakomeye, abantu twumva ko Imana yabanye natwe. Iyo uciye mu bigeragezo ubivamo wabaye umuntu ufite gushira amanga, nta cyaguhangara. Ibyo byose ni inzira Imana igenda igucishamo. Ari uwo muntu ukurenganya, ari uwo muntu ukubabaza, uwo muntu wese ni umwarimu Imana ikoresha. Bene data, ntukamurebe nk'umuntu w'umugome birenze, ahubwo uribaza ngo niki Imana ishaka kunyigisha. Iyo tugeje muri icyo gice cy'itangiriro igice cya 50, tubona abo bene se bamugarutseho bamwikubita imbere. Ku murongo wa 15 kugeza kuri 21 haravuga ngo abo bene se bamujeho, bene se wa Yosefu babonye ko
se yapfuye baravuga bati ahari Yosefu azatwanga atwiture rwose inabi twamugiriye. Batuma kuri Yosefu bati so atarapfa aradutegetse ati uzabwire Yosefu ibi, arakwinginze babarira bene so igicumuro cyabo n'icyaha cyabo kuko bakugiriye nabi. None turakwinginze babarira abagaragu b'Imana ya so igicumuro cyabo. Yosefu babimubwiye ararira, ndetse bene se baragenda bamwikubita imbere baramubwira bati dore turabagaragu bawe. Ku murongo wa 19 cyane twashaka kugira ngo mwumve ngo Yosefu arababwira ati mwitinye mbese ndi mu kimbo cy'Imana? Ku bwanyu umwana washatse kungirira nabi, ariko Imana yashakaga kubizanisha ibyiza kugira ngo isozi ibi biriho none ikiza abantu benshi urupfu. Bene data, niba ari wakugiriye nabi, niba ari wagutocarinze, niba ari wakubabashe mu buryo bwose, wishaka kwiyishyurira, uko tubona uyu mwene data yaravuze ati mwebwe mwamwagambiriye kungirira nabi, ariko Imana yo ntabwo ariko yari yabiteganyije. Yaravugaga ngo ibi byose byabayeho kugira ngo bizabashe kugira umumaro mu gihe nk'iki. Nawe muri ibyo bintu ucamo, uwo muntu uguhagaze imbere akubabaza cyangwa gutesha amahirwe yawe ni umwarimu wawe. Numara guca muri ibyo bintu uzavamo wabaye izahabu, wabaye umuntu udahanga, wakuze wageze ku rugero Imana ishakaho. Kandi uko Imana yagisha umuntu ntabwo birangira. Ubuzima bwa buri munsi Imana igenda yigisha umuntu, kandi icyo tubona mu byanditswe, iyo Imana imaze kukwigisha, kado ya mbere nziza iguha ni ukuguha Yesu. Imana yacu ishimwe. Tumaze kureba ubwo buzima bwa Yosefu, muzi ko ibi bintu byarabwiye sekuru Aburahamu mu Itangiriro 15 umurongo wa 12, ubwo yabwiye kubaka igicaniro ageze arasinzira. Iyo tuhasomye aranditse ngo ku kirengarenga Aburahamu asinzira uticura ubwoba utewe n'umwijima n'icuraburundi buramufata. Uwiteka abwira Aburahamu ati menye neza yuko urubyaro rwawe ruzaba abashyitsi mu gihugu kitari icyabo, bazakorera abaho nabo bazababaza imyaka 400. Muzi ko Abayisiraheli babaye mu bucakara imyaka 400, ariko ibi bintu byose urumva ko sekuru wa Yosefu Aburahamu ari we sokuru wacu yari yarabyeretswe yuko Abayisiraheli bazabaza imyaka 400. Ibyo bihana na cyanditswe twabwira ngo Imana imenye iherezo mu Itangiriro. Uyu Yosefu tuvuga niwe wayoboye ubwo bwoko bwa Isiraheli, abana ba Yakobo n'abo bari bamaze kugira bajya muri Egiputa, aho baje kubabarizwa nyuma yuko iyo generation yose yaje gupfa. Himuka umwami utaruzi uko byagenze, niwe washyizeho kugira ngo hicwe abahungu bavukaga ko yabonaga Abisirayeli baramaze kuba ubwoko bukomeye muri icyo gihugu. Aravuga ati abantu bazatumara, reka tujye twica buri mwana w'umuhungu uvutse. Uko niko Mose nawe yaje kuvuka. Mose uyu nguyu nawe n'umugabo wa kabiri twavugagaho yavutse mu gihe kibi, mu gihe bicaga abana b'abahungu, ariko Imana ikomeza kuhagarara iramurinda, ari kwigisha uburyo bwose Imana ikora mu mikorere yabo. Tuzi ukuntu bamuhishe mu gatebo mu mazi, umukobwa wa Farawo aza kumuvanamo. Murabizi uko yarerewe imyaka 40 kwa Farawo, ariga nkaho yari umwana w'igikomangoma aho ngaho, ariko imyaka 40 imaze gushira amenya ko ari Umwisiraheli. Igihe yaramaze kureba hari umunyegiputa arimo kurenganya Umwisiraheli, ashaka kugira ngo aramwica, arimo kubakiza. Bukeye abona Abayisiraheli batongana, avuga ati namwe kuko muratongana muri abavandimwe. Baramubwira turashaka kutwica nk'uko yishe Umunyegiputa. Amenya ko byamenyekanye, nuko yavuye muri Egiputa aragenda yongera amara imyaka 40 kwa sebukwe aragira intama. Aho hose Imana yagendaga yigisha Mose. Imyaka 40 yindi isize aza kubona igihuru cyaka kidakongoka. Tubisoma mu kuva igice cya 3 umurongo wa 4 kugeza kwa 6. Uko kuntu yari yatojwe
agira amatsiko yo kureba icyo gihuru, agenda agisatira. Nakigezeho Imana iramubwira ati wikegera aho hantu kuko aho wagoze ari ahera, kwetura inkweto zawe uzivanemo. Ndi Imana yasohokunura itangira kumwibwira. Aho hose hagenda kwereka ukuntu Imana yagiye imwigisha, kuko noneho bigeze aho niwe yatangiye kumusobanura iyo ariyo, yemera no kumutuma. Aho rero mwene data, uko wavutse kose, niba batanabishakaga, niba baranavugaga bati uyu nguyu ntabwo yakabayeho, ariko Imana yari gufiteho umugambi, kandi ubwo buzima bwose uzacamo ni inyigisho ikomeye Imana igende kwigisha. Iyo turebye rero Yosefu tukabona na Mose, ni abantu babiri dufashe muri Bibiliya, wenda twafataho urugero berekana ko Imana igenda yigisha. Usomye ubuzima bwabo ubona ukuntu Imana yigisha umuntu. Tugera ku wundi witwa Pawulo mu Isezerano Rishya. Nawe yaciye muzi ubuzima bwe yaciyemo, arenganya itorero, agera aho aza gukizwa, agera aho aza kuvuga, gutangira kubwiriza ubutumwa bwiza yarwanyaga. Izo nzira zose yaciyemo ni Imana yagendaga imwigisha. Kuko iyo usomye mu Korinto ba kabiri igice cya 11 arabivuga neza cyane. Arabivuga yerekana uburyo kubabara kwe, imibabaro yaciyemo, mu by'ukuri igaragaza ukuntu Imana ihabwa icyubahiro ari gukoza muri ubwo rugendo ugendamo. 22 kugeza kuri 30 haranditse ngo mbese abo si Abaheburayo nanjye nuko, si Abayisiraheli nanjye nuko, si urubyaro rwa Aburahamu nanjye nuko, si abakozi ba Kristo bagabura ibye. Noneho ndavuga nk'umusazi, mbarusha mu mihati, mbarusha gushyirwa mu nzu y'imbohe, mbarusha cyane gukubitwa birenze urugero, kenshi nari mu kaga k'urupfu. Ibihe 5 Abayuda bangubise inkoni 39, ibihe 3 nakubiswe ringa, igihe kimwe nateye amabuye, ibihe 3 inkuge zaramenetse, naraye muhengeri yirirwamo, nari mu ngendo kenshi, mu kaga gatewe n'inzuzi, mu kaga gatewe n'abambuzi, mu kaga gatewe n'abane wacu, mu kaga gatewe n'abapagani, mu kaga ko mu midugudu, mu kaga ko mu butayu, mu kaga ko mu nyanja, mu kaga ko muri bene data b'ibinyoma. Bene data aho hose yerekana ko yaciye aho ngaho hose mu bintu bikakaye nawe ushobora kubucamo, ariko aho hose ni Imana yagendaga imwigisha. Uyu Pawulo tuzi ko yaje kuba intumwa ikomeye, yavuze ubutumwa, yishimira kuba yanataha ihagaze. Nawe rero mu byucamo ari ikigisha Imana kwigishamo, hagarara ushikame, kuko nuva muri uwo muriro uzaba intwari. Ndetse muri iki gihe tubona ko ako kaga baciyemo hari akaga gashobora kuza kagera ku bwoko bw'Imana, kakugeraho nawe, kuko wowe Imana yaremye. Nubwo cye muri ibyo bintu byose urusengero rw'Imana. Tubona ko hari imbaraga y'isi, ikimenyetso cy'inyamaswa gishaka kuzajya ku mubiri w'umuntu, ari wowe rusengero rw'Imana. Ariko nkuko tubona ko Imana yagendeye kwigisha, ibyo waciyemo birahagije cyangwa biragushiriza amanga kuba wahagarara ukaba wazahamya Imana yawe mu gihe runaka wabazwa, waba uciye mu muriro, waba uciye mu bigeragezo byinshi, ariko ntiwemere kuba wafata ikimenyetso cy'inyamaswa ariyo tekinoloji, ariyo chipu bashaka kuzashyira ku bwoko bw'Imana cyangwa umuntu ari wese. Ntuzabyemere mwene data, ko tubonye ko Imana ariyo yigisha umuntu. Yarangiza kado ya mbere iguhereza Yesu, kandi Yesu yarangiza akirahira nk'uko twabibonye ku murongo wa 45 muri Yohana, ngo ntazakwirukana na gato. Bene data, turasoma kandi n'umurongo wa 8 wo muri Yohana 26 murongo kugeza ku 28. Haranditswe ngo mfite byinshi byo kubavugaho baca urubanza, ariko uwantumye ni ukuri, nanjye ibyo numvanye n'ibyo mbwira abari mu isi, ariko bo ntibamenya yuko
aba yabwiye ibyasi. Nuko Yesu arababwira ati ubwo muzamanuka umwana w'umuntu nibwo bazamenya ko ndiwe, kandi ko ari ntacyo nkora ku bwanjye, ahubwo yuko data yanyigisha ariko mvuga. Bene data, hani Yesu wahishuraga ibyo azacamo, ariko izo nzira zose twakomeza kuvuga ni ukuntu Imana yigisha umuntu yarangiza yirahiye yuko itazaduhana, itazatuvana mu maboko ya Yesu. data wa twese rero adukunda. Data wa twese aragukunda. Iyo dusomye kandi no mu Bakolosayi igice cya 2 umurongo wa 7 naho haravuga neza cyane ngo haranditse ngo mushoreye imizi muri we kandi mwubatswe muri we, mukomejwe no kwizera nk'uko mwigishijwe, mufite ishimwe ryinshi risesekaye cyane, ngo mufite kwizera nk'uko mwigishijwe. Kwigishwa rero wigishwa n'Imana, ugahagarara ugakomera, ugakomera muri ibyo byose waciyemo. Rero umuntu wese waguhagaze imbere, wa muntu wakurenganyije, wa muntu watwaye twawe, burya ari umwarimu. Ntuzagambire kumugira nabi, kuko numugirira nabi wowe uzaba wihemukiye. Ariko nuvuga ngo uyu muntu Imana yamukoresheje kugira ngo ngere aha, Imana izakuzamura, uzaba intwari, uzakomera no mu bihe birenze. Reka rero kwishyiramo umuntu uwo ari we wese waba warahuye mu buzima, yaba yaratwaye umugabo wawe, yaba yaratwaye imyenda yawe, yaba yaratwaye ibyo ugenewe byose, uwo muntu wese Imana yamuzanye mu buzima kugira ngo akwigishe. Turashima Imana data wa twese arayigisha muntu, kandi yarangiza akagoreza Yesu, nk'uko twabonye ko yirahire muri Yohana yuko uwo data wese yamuhaye aza aho ari, kandi ko atazamwirukana na hato. Turashima uko Imana yigisha umuntu. Tuyireba uko yafashe ba Daniyeli. Nawe ni kwigufasha. Hagarara mwene data, komera mu byo ucamo. Uwo muntu ntuwishyurire, ntushaka kwihumura, ntushaka gukora icyo bita revenge, kuko ibyo bintu byose tubona ko ari Imana ibikora. Nukomeza gushikama ugahagarara, uzagera ku butsinzi Imana yateganyije. Kandi bene data, dukomeze dushyire Imana hejuru, kuko Imana tubonye ko mu buzima bwa buri munsi ducamo ari itwigisha, yarangiza ikaduha Yesu. Twamara kugira Yesu tukaba dufite urufunguzo rw'ubutsinzi, kuko Yesu wamumenye wese akamwakira nk'umutware, nk'umukiza we, atazamuhana na gato kandi azamutsinzishiriza. Ndasaba Imana rero kugira ngo mukomere mu byo mucamo, mwumve ko Imana ari Imana yigisha, ari Imana idaterana umuntu. Shimye Imana rero yuko rwose dusobanukiwe nuko Imana ariyo ikontorora buri bintu byose, kandi ko kado yayo nziza iduha ari ukwakira Yesu Kristo. Imana ikiranuka, iri jambo ni ryiza. Turashimye yuko Mwami ari wowe twigisha. Turashimye data twese ko ari wowe ugenda utwigisha uko ubuzima bwacu bwabayeho. Bana n'umuntu wese rero wumvishe ikigisho cyose, ubashe kumuha gukomera, ubashe kumuha ihumure, yumva ko ari wowe wamwigishije. Ibyo byose yaciyemo, barya bamutoteje, bari abarimu wakoresheje, maze akwegere, maze akomeza gushyira hejuru, yumve ko kugira Yesu ari ubutsinzi, ari kado wamuhaye. Turagushimiye yuko utugiriye neza kandi tubyumvishe mu izina rya Yesu. Amen.